tunyarukira muri TZ cyangwa se Tanzania tukinjira muri WCB cyangwa se muri Wasafi ni inzu y'umuziki ifasha abahanzi yashinzwe kandi yobowe na Diamond Platinum ZK Simba ahangaha ibi bintu nabo byagezemo bigeramo gute bigeramo byatangiye kugeramo ubwo amakuru yavugaga ko na PDD ashobora kuba yararongoye uwitwa Diamond Platinum kubera ko PDD mu byo ashinzwe harimo no kurongora abagabo bagenzi be mukeneye ubufasha rwose amabafura arayasatura hanyuma rero mu gihugu cy'Ubugande umuhanzikazi witwa Spice Diana nawe yatangaje ko yakagombye kuba kano kanya afite hit yafashe East Africa yakoranye indirimbo na Diamond Platinums ariko Diamond yanze ko indirimbo isohoka bataryamanye kandi amaturu menshi cyane nyuma yo kumwima ayo maturu yamusabye kwishyura ibihumbi 75,000 by'amadolari kugira ngo bakorane video pundi ibibazo bya ruswa ishingiye ku gitsina ku muziki bimaze igihe bivugwa ariko nta gihamya byageze muri East Africa bivuye hariya muri Amerika mu mibare n'ibimenyetso turasanga miki Space Diana ni umuhanzikazi wo muri Uganda abakurikira umuziki wa Uganda bazi ko agezweho ariko ntabwo ari head in the music yabo kuko ari bo bashiba Karungi na barema bari kwicara igacika na basindisanyu na bajyana kanyumoza ariko nawe aba muri A-list y'abastari bagezweho hariya muri Uganda yagerageje kugana amarembo ya Wasafi mu myaka ine ishize ni umwe mu bakobwa beza mu buranga ariko akaba ku muziki ntabwo ashamaje cyane ntabwo afite impano irenze ku buryo wavuga ngo wenda akoresheje umuziki gusa byakunda adakoresha uburanga aribasanga gufata akarika East Africa ntabwo azakora na Kurabona Eddy Kenzo cyangwa Jose Chameleone cyangwa n'abandi babo ngo bikunde mu Rwanda ntabwo ari kuza kureba mu Rwanda ngo afate East Africa ahubwo yashatse kugana amarembo ya Wasafi Wasafi rero yagomba guhingukira kuri Diamond Platinum cyangwa se gapfizi cyangwa se umushoramari ugomba gukoresha amafaranga ye na femu kugira ngo anezeze n'umubiri we Diamond Platinum rero yagubanje kumutega ba Harmonize bakora indirimbo yitwa Kokonya imaze imyaka ine iri kuri cano no ku mbuga zicuruza imiziki za Spice Diana bajyaho barayibona yitwa Kokonya icyo gihe Diamond yaramunanije nyine biranga bafata amafoto ba recording ariko Harmonize we urumva yagombaga kuhita recording kuko ryari itegeko rya boss we Spice Diana asubira muri Tanzania nanone kureba Diamond amuteza mboso bakora indirimbo yitwa Yes nayijya hanze ariko ntabwo yabaga atari gushaka bari abanzi bato muri WCB yabaga ashaka boss mukuru bwana mukuru wa Diamond Platinum ariko Diamond Platinum nk'umuhanzi watangiye ari umuzunguzayi ubuzima bwaranze hit akayibona imuvunye ntabwo wakumukiniraho ngo urashaka hit nawe gucira inzira gutyo gusa yagombaga nayo kugira conditions amuca byanze bikunze Spice Diana ntabwo ari umuhanzikazi w'umukire muri Uganda ku buryo yasabwa miliyoni 75,000 by'amadolari ya Amerika ni hafi miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda ukube nka gatatu rero tubona izo mili mu magana Tanzania ni ijwi ya mwijana nta mafaranga yaguramo inzu hariya kuri za munyonyi ariko kuri za Lake Victoria cyangwa se n'inzu mu mugi z'ubucuruzi ntabwo ari amafaranga ahita ashyira muri korabo imwe ariko nabwo nayo gushyira kuri konti ya WhatsApp ntabwo ari amafaranga azajya mu biganza bya Diamond ntabwo ari amafaranga ayo mafaranga ntabwo ari amafaranga azajya kuri tele ntabwo ari amafaranga ya imyenda ntabwo azavamo inzoga ntazavamo ibintu byose bikenewe muri filime urumva ayo ngayo nawe kwishyura kugira ngo ugikorwe bitanu ni konti wohereza amafaranga hanyuma mukajya mu Night Club mukaramo iminsi itatu mu ama VOSS mushaka byana bihenze ama vibes y'aba DJs ba producers ku buryo ushobora kumara icumi ubundi ukoresha kimwe cya kabiri cyayo ngo ayo mafaranga Diamond arabizi ko Spice Diana nayo afite nanone yagomba kumutegera intwaro ya ruswa y'igitsina Spice Diana yaba ari umukobwa ushaka koko kugera ku byo yifuza yari kwemera akaryama na Diamond Platinum ze akabona hit akabona fame kuko n'ubundi afite abaryamana nabo batamaye iyo fame batamaye niyo hit ariko nanone akubwira ko we atari umuhanzikazi wizerera mu kuba yaryamana n'abantu adakunda kugira ngo abone icyo ashaka n'ubutwari ku mukobwa no ku muhanzikazi kuko si bose babasha gutsinda izo mbaraga ariko nk'umuhanzikazi wari uzi ko asanze Diamond Platinum zuhura n'abakobwa beza
bahoza ba Hamisa Mobeto wagiye uhura n'abakobwa beza baba miss batandukanye ntabwo yumvaga ko nanone agomba kumujya imbere gutyo Diamond Platnumz akabyihanganira ko yumvaga agomba kugira a new situation yahuye n'ura munyamakuru wo muri Kenya waje kuba umugore we Tanasha Shadona bararyamana babyarana umwana ariko amuhahiti yajeje ubwo wasigaye hosting ubwo wasigaye hostinga mu buzima bwagara yahise aba umuhanzi kandi umunyamakuru usanzwe nta nubwo ari mu banyamakuru wa mbere muri Kenya kirangi Diamond yamugize ubumunirwa mu ndege atembera isi iwi ujya muri za Kigali kubari mu hotel biciye ku maturu yatanze neza bivuga ngo rwobwo na Spice Diana yamenya neza ko fame ashaka hari ibitambo yari kwitwaza amafaranga cyangwa se akitwaza